Rwanda bite? Rwanda, ejo hazaza h'u Rwanda. Iyo ukunda igihugu cyawe, ukifuriza ineza iteka ryose. Ariko ngire nti: niba nta kuri kuri muri weho, ntabwo uzabona Imana. Umunyakuri ugira urukundo, urwo rukundo rwose rugomba gushingira ukuri. Ukuri rero niko kuzakiza abantu, kukababatura, kukabambura ingoma z'abazungu babayoboye, babayoborera mu buryo batumva. Rwanda, ejo hazaza hawe hameze gute? U Rwanda ni igihugu muri Afurika, kimwe n'ibindi bihugu byose bitegekwa n'abazungu bahamagariye iwabo iyo bari, cyangwa se baje mu bihugu bagategeka ibyo abayobozi baba bagomba gukora. Ibyo ni ihame, n'umwana w'uruhinja arabyumva. Ariko twibande ku gihugu cyacu nk'u Rwanda. Icya mbere, ejo hazaza h'u Rwanda ni he? Ibihe n'amateka atwereka ko byanze bikunze ibintu byagiye biba kera hari igihe byisubiramo. Ibyo bintu rero, kugira ngo bikumire bitongera kuba, ni uko abantu babwizanya ukuri, bakarebana mu maso, bakavuga bati: "Ibi bintu byarabaye, hano habaye amakosa, none aya makosa twayirinda gute? Ni gute twakemura ibibazo kugira ngo duce karande, imyiryane yamye mu bantu?" Ngaho baramarana, bapfa amoko n'ibindi bintu nk'ibyo. Reka turebe. Mbere yo gutangira, reka mbabwire nti: abazungu nta neza bifuriza Afurika, nta neza bifuriza umwirabura aho ari hose. Ku bw'ibyo, mwamarana, mwasubiranamo, ku muzungu ntacyo biba bimubwiye. Umuzungu areba inyungu ze, akareba aho abaturage be bazasarurira mu nduru. Mwebwe mu gihe muri kumarana, we arimo arasarura. Byarabaye, ibintu byinshi biraba, abayobozi bakavuga bati: "No, ntabwo twumvira abazungu." Ariko umuzungu yavuga birakoreka. Turabibona umunsi ku munsi hirya no hino muri Afurika. Turebe rero ejo hazaza h'u Rwanda. Mbere yo kuvuga ejo hazaza h'u Rwanda, ikintu cya mbere ugomba kwibandaho ni jenoside yakorewe Abatutsi. Ntabwo ushobora kureba ejo hazaza h'u Rwanda utabanje kureba ngo ukemure ikibazo cya jenoside yakorewe Abatutsi, uko gifashwe, uko cyumvwa, uko abantu babyitiranya hirya no hino. Aho ndemeranywa, niko bimeze. Twari duhari, twarayibonye jenoside. Ibyo byose byabaye tureba, kandi noneho tunabirokoka. Niba ushidikanya, ubaririze, uperereze, ushakisha. Jenoside rero yakorewe Abatutsi, ku bw'ibyo nananditseho igitabo, amapaje arenga 600, uko jenoside yateguwe, uko yakozwe, ibyabaye byose. Igitabo cy'amapaje 600, uko ijuru ryageragejwe mu Rwanda, ni igitabo cyagufasha kumenya byimbitse uko byatangiye n'uko byagenze n'uko abantu bashobora kubisohokamo byose. Uko ijuru ryageragejwe mu Rwanda ni igitabo nanditse hashize imyaka 3 gisohotse. Uyu ni umusanzu numva natanze ku gihugu cyanjye. Kuba rero twari duhari, tukabirokoka, tukabyandikaho, niyo mpamvu dushobora kuvuga kuri ejo hazaza h'u Rwanda. Jenoside yakorewe Abatutsi rero, nta muntu ukwiye kuyipfobya, nta muntu ukwiriye kuyitirira andi mazina atari uko yabaye. Noneho bakita ku bayirokotse, kuko ibikomere bafite bimeze nk'aho aribwo bikiba, kuko iyo amatariki y'ukwa kane ageze, kuwa gatanu, kuwa gatandatu, kuwa karindwi, abantu benshi babuze ababo bagira intimba z'ibyo banyuzemo n'ababo badashobora kugaruka. Kubw'ibyo rero, byaraganiriwe, biganirwaho. Abantu benshi, bamwe banze kunangira, baranangiye imitima yabo, bakanga kuva ku izima, nibo bapfobya, bakabyita uko bashatse. Ariko mu mitima yabo bazi wenda ibyo bene wabo bakoze, cyangwa se ibyo bahishira kugira ngo bitajya hanze bikaba byabakoraho, kuko icyaha cya jenoside ntikijya gisaza. Jenoside ntabwo igisaza na rimwe, ihoraho. Reka turebe rero. Hari abakoze jenoside, abo bamwe barafunzwe, abandi bacirwa imanza, abandi barahunga, abandi bakaba batakiri no muri ubu buzima. Ibyo byose ntabwo byirengagiza. Byatewe n'iki? Abo bantu babitewe n'iki? Babayeho bate? Kuko birutwa no kuba wenda batakiriho, kuko imitima yabo byanze bikunze irabashinja. Ariko rero, Rwanda, ejo hawe ni hehe? Reka turebe aho rero dushaka gusobanura ni hehe. Harimo benshi benshi bavutse nyuma ya jenoside batayibonye, bayumva mu bitabo cyangwa se bayumva mu mabwire. Ese ibyo babwirwa kuri jenoside ni ukuri cyangwa ntabwo ari ukuri? Impande zombi, abarokotse cyangwa se n'abafite amasano y'abakoze jenoside, babwirwa ubuhe butumwa? Ni gute izo mpande ebyiri zishobora kujya hamwe, zikicara, zikumvikana uko ibintu byagenze, noneho ababigizemo uruhare bakabyemera, bakabihanirwa cyangwa se bakabisabira imbabazi? Kuko byanze bikunze abafite abahuriye n'abagize uruhare muri jenoside bahorana ipfunwe, n'abagizweho ingaruka na jenoside biciwe abantu bahorana intimba. Ni gute wafata intimba n'ipfunwe noneho ukabihuza ukoresheje ijambo ry'Imana? Nta kindi gishobora kubikemura usibye ijambo ry'Imana. Ni ibintu bibiri: hari intimba, hari n'ipfunwe. Ibyo bintu ushatse kubishyiramo ubwenge bwa muntu ntabwo ushobora kubikemura. Niyo mpamvu umusanzu ukomeye nkaho twagize Imana tukakira agakiza, uba ubibona wabyanditse wenda ukiri mu mubiri wa muntu, ariko none Imana iguha agakiza, ikwereka uko ibintu byagenze. Ntabwo ibi byavuye mu ijuru gusa ngo myikubite imbere. Iki gitabo cy'amapaji 600 nabyanditse bifashijwe na Mwuka Wera. Ibyo yambwiraga nandike byose mbishyira hano. Niyo mpamvu umusanzu twatanga ni ukubiganiraho, tukareba ukuntu intimba ku ruhande rumwe n'ipfunwe byahuzwa, noneho ejo u Rwanda rukazagira ejo heza, aho kugira abantu ngo bahore mu rwikekwe, bahore bishishanya ngaho byagenze gute. Kuko byanze bikunze Abanyarwanda ni Abanyarwanda kandi u Rwanda ruzahoraho. Ni gute rero abantu bagomba kurubanamo mu mahoro? Abantu b'abanyamatiku, amashyari, amacakubiri, abo ngabo bose bakamenyekana, bakigizwayo, noneho igihugu kikagira umurage uva ku ijambo ry'Imana. Kagira intego. Niyo mpamvu ngira nti uzarebe muri Bibiliya, byanze bikunze wayisoma, waba utayemera, ufite ubuzima. Ubuzima bwawe burya ni ijambo ry'Imana. Imana iriho, Imana yarabutegetse ngo reka ibintu bibeho, bibaho. Ni ukuvuga ngo kugira ngo uhuze izo mpande zombi ugomba gukoresha ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana nta kirinanira na kimwe. Nta kintu na kimwe gishobora kunanira ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu ikintu cya mbere mbona u Rwanda rw'ejo rukeneye, aho ndavuga imyaka 10, 15, 20, abazungu niko batekereza, niba koko isi izaba itararangira, niba Kirisito izaba ataragaruka, ikintu u Rwanda rukeneye ni Imana. Abantu bakajya mu Mana, Imana iranga kamere n'indangagaciro za muntu. Umunyarwanda wese wamubaza ati bite, akakubwira ati Imana, ijambo ry'Imana, muraho, urukundo, urukundo ruva ku Mana, ubwumvikane n'ukuri, nibyo bizabohora Abanyarwanda. Noneho ejo n'ejo bundi hazaza abana batoya bakazavuga bati ibyo byarabaye, amateka, ababigizemo uruhare barabihaniwe, nta macakubiri ariho, nta gupfobya, nta ibyo byose ijambo ry'Imana rikoreshejwe byanze bikunze rizanarwanya abo bapfobya bose n'abashinyaguzi, noneho rishire rinyure abantu bose. Noneho za ntimba n'umwiryane, intimba ku ruhande rumwe n'ipfunwe bishire bimazwe n'iki? N'ijambo ry'Imana. Uwo niwo musanzu, kandi nzi neza ko bishoboka, n'ahandi byarashobotse. Gusa aho ubushake bwa muntu n'urukundo n'ukuri, byose birashoboka. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.